Imana yongeye kunsanga muri bwa buryo insanga mu buryo bw'iyerekwa bw'umusaraba waka nk'umuriro bwa bakurikiye ubutumwa bwa mbere cyangwa bya bwa mbere barabizi abatarabikurikiye baze gushaka uburyo babireba bareba uburyo Imana ikunda kunsanga n'ubundi Imana yaransanze Imana yaransanze nabonye iyerekwa n'ubundi ry'umusaraba wa wundi ucanye nk'izuba uramanuka uhagarara imbere yanjye havugira mijwi iryo jwi turaganira n'ubundi ejo bundi kuwa gatanu ushize kwa gatane ejo bundi itariki 9 nijoro nibwo uwo musara wongeye kugaruka hanyuma nganira nijwi n'ubundi rivugiramo nkuko nari nsanzwe nganira naryo Imana yarambwiye ngo mu Rwanda hari abunzi ariko babuze umwunzi igihugu gifite abunzi ariko igihugu nta mwunzi gifite irambwiye ngo nimpaguruke nje kuba umwunzi nge nari napanze kujya kwiga nabirangije byose ndetse nari nibo mbona ishuri muri Amerika mfite n'abaterankunga bagiye kumfasha kujyayo kwitangira kwiga nari ndimo nshaka uburyo bwiza bwo kujyayo ariko Imana irambwiye ngo ningaruke mu gihugu hanyuma ntangize icyo gikorwa cy'ubwunzi kuko twifuza no kunga abanyapolitike no ku rwego rwo hejuru ibyo nta numwe tutazunga umuntu wari wese wifuza ubwunzi yaduhamagara kandi Imana itumye ibizi neza ko ibyitumye bizashoboka kuko yo ishyiramo n'imbaraga zayo Aleluya reka tubanze dusenga Imana mbere ko dutangira iki kiganiro nyakubaha mana nkuru mu izina rya Yesu Kristo turagushimye kandi turaguhimbaje tugushimye ko tugira neza ukatwitaho tugushimye yuko utegura uburyo buhagije bwo kugira ngo ubutumwa bwawe bugere ku bantu benshi bishoboka aka kanya ukoresha umukozi wawe wo kuri Vision TV tumusabiye umugisha w'uburyo bwose nyakubaho mu izina rya Yesu Kristo umugisha utagabanije ariko reka dusabire umugisha by'umwihariko abantu bose bazakurikira iki kiganiro bakakigira icyabo kandi bamara kugikurikira bagafata umwanzuro bakumva neza ko bagiye gushyira mu bikorwa ibyo basabye muri iki kiganiro gumana natwe tugire neza utuyoborero mu byo turi buvuge byose abari uyobora ubwenge bwacu n'urimi rwacu kandi uyobore n'amatwi y'abazakurikira iki kiganiro igihe cyose bazajya bagifungurira ni mu izina rya Yesu Kristo amen reka dutangire ikiganiro cyacu amazina ni Pasteur Minani Frodoari ngira ngo abantu bamwe bamaze kumenyera wenda ariko n'abazakurikira iki kiganiro bwo bwa mbere ariko abagikurikira nibwo bwa mbere n'umuri turaza kubasaba kuzabanza gukurikirana icya mbere kubera ko ntabwo ndi bwivuge birambuye nkuko nivuze mbere bwa mbere haba kuri Channel TV ya Vision TV natanze ikiganiro kirambuye cy'ubuhamya bwanjye n'uvuga ngo ukeneye kubanza gusobanukirwa neza ugiye kubaganiza uwo ari we ashoboye abanza gukurikirana ikiganiro cya mbere aha ngaha ndakomerezaho rero mfite ubutumwa bushyashya Imana yampaye nyuma y'urundi rugendo rurerure abantu bari buku ubutumwa bwa mbere natanze bwari bukubiye mu bice bitatu igice cya mbere urukundo abantu bakunda Imana igice cya kabiri uburyo abantu barimo kugabanuka ku isi ndetse bagiye gushiraho abenshi bamaze guhinduka inyamaswa hanyuma igice cya gatatu cy'ubwo butumwa bwa mbere cyavugaga urubanza rw'imperuka wenda sinzi niba hano narabivuze ariko wenda hari nagiye mbivuga muri 2018 no mudamu wanjye wa kabiri amaze kwitaba Imana ubwo uwo biri butera amatsiko biramusaba kujya kureba ikiganiro cya mbere umudamu wa kabiri amaze kwitaba Imana muri 2018 Imana yari yampaye ubutumwa bwo kwegeranya abantu bagifite umutima wa kimuntu bagifitemo ubumuntu muri bo impamvu yari kubegeranya ni iyi kwari ukugira ngo icya mbere babanze basigase ni ubumuntu bubarimo kuko hari ibigenda bigamije kubakuramo umunsi ku munsi duhura n'ibigenda bidukamuramo ubumuntu ibyo nari nabyanditse mu gitabo nanditse mu gatabo gato nanditse kitwa umuntu nyamuntu nerekanye impamvu nyamukuru ubumuntu bugenda bushira mu bantu bigaragara neza yuko ubumuntu bugenda bushira mu bantu Imana nicyo yansabye muri 2018 ngo negeranye abantu bakiyumvamo ko bagifite ubumuntu noneho basigasira ubumuntu barimo ariko babe n'umusemburo wo kugira ngo ubumuntu busubire mu bandi bantu no kuvuga ngo abo bantu impamvu bagomba kwegerana impamvu ya mbere nyamukuru bibafasha gusigasira ubumuntu bubarimo tubikora dute icya mbere turasenga icya kabiri tuganira buri munsi ku ijambo riri muri Matayo ibice 7:12
ahanditse ngo nuko ibyo mwifuza ko abantu bagirira byose aba ari byo mubagirira namwe ayo niyo mategeko n'ibyahanuwe uriya n'umurongo Imana yaduhaye umurongo Imana yaduhaye imaze kunsaba kwegeranya abo bantu bumva bagifitemo ubumuntu uwo murongo ufasha abantu kugumya gusigasira ubumuntu bubarimo bibafasha hwiki umuntu wese mu gitondo atekereza neza yuko icyo giye gukorera abandi cyangwa icyo ari buze gukorera abandi bakimukoreye cyamunezeza ibyo byari bikenewe kubera ko iteka ryose abantu bitekerezaho kurenza uko batekereza ku bandi icyo rero ni kimana yashakaga yuko dukosora idusaba kwegeranya abantu bagifite ubumuntu ibyo nibyo twatangiye nibyo twakoze twashyizeho groupe za WhatsApp zitwa ubumuntu buhesha ubugingo dutambutse ikiganiro kuri radio umucyo kenshi gashoboka buri cyumweru dutambutse ikiganiro kuva saa yine kugeza saa yine mingore n'itanu nibwo dutambutse ikiganiro ubumuntu besha ubugingo iyi mpamvu nta yindi ni ukugira ngo turebe ko abantu bagaruka mu n'ubumuntu twashinze groupe za WhatsApp na n'ubu kandi ziracyakora nawe kuri iki kiganiro ushobora kudusaba tukagushyira kuri iyo groupe ni groupe mu gitondo dusomerere ya jambo tukariganiraho tugafata n'intego yo kurigenderaho nimugoroba tukaza kwihana dushingiye ku ijambo n'ubundi kuri iyo jambo ntego Matayo ibice 7 umurongo wa 12 izo ni groupe zigora gusa iteka ryose ngo igiti gifite imbuto nicyo giterwa amabuye kandi kindi satani we ntabishaka satani yasobanukiwe neza ko ubumuntu buhesha ubugingo kubw'iyo mpamvu agamije kurwanya ko ubumuntu bugaruka mu bantu yashyizemo imbaraga zose zishoboka mu kuturwanya ashyiramo aduteza abantu ashyiramo kuturwanya kuko yasobanukiye ko twamenye ibanga bivuga ngo Imana yatubwiye ibanga ritanga ubugingo cyo cyatumye Satani ahagurukira kurwanya iryo banga kugira ngo utazabona ubugingo ni mu rugo rwego n'ubundi hahugurutse intambara zirwanya mwe nabo ngabo byubumba bwira nkuko nabibabwiye ndi pasteur mu itorero rya Pentecote ADPR narasengewe impamvu uvuga ngo ndi pasiteri ubwo ndaza kubabwira wenda ndabigarukaho ku buryo burambuye kuba pasiteri ni inshingano umuntu ahabwa n'Imana biciye mu idini cyangwa mu itorero runaka Imana igasaba abayobozi b'idini bagasengera uwo muntu agahabwa inshingano zo kuba pasiteri nuvuga ngo ni Imana ubwayo itanga ubupasiteri kuko twese turi abashumba baragiriye Kristo bivuga ngo ubwo umukumba ari uwa Kristo abashumba twese twashyizweho n'umushumba mukuru ariwe Kristo icyo bituma kuba pasiteri ntabwo ari inshingano umuntu ahabwa gutya gusa cyangwa ngo yambe urwo gutya sakaza umuntu asaba ngo yangajwe piganwa tsinde cyangwa atsindwe ahubwo ni inshingano uhabwa n'Imana yarangiza Imana ikakwemeza itorero abakuru b'itorero bakagusengera ibyo rero bivuga ngo nubwo baturwanije n'imbaraga zose ariko inshingano kuba pasiteri yo ntayishobora kujya baraturwanije kugeza no mu itorero ryanjye rya Pentecote ryararwanije ryirwanya ubwo bumuntu rirwanya ayo magurupe agamije ubumuntu besha ubugingo kugeza ubwo jyewe banyambuye n'inshingano baranyandikira barambwira ngo urahagaritswe nagomba kuba naberetse wari ko ntacyo nzayibere ku butaha mu kiganiro ubuyobozi bw'ururembo bunyandikira bumbwira ngo mfite icyaha cyo gushinga groupe ya WhatsApp namabwiriza ataba mu itorero ubundi namabwiriza ataba no ku bantu bari bose nta n'itegeko rya leta rivuga ko umuntu adashobora gushinga groupe ya WhatsApp ariko giye barabimpagarikiye banyambura urusengero ntibanyambuye inshingano kuko ntibanabishobora ntabwo banyambuye umuhamagaro kuko byo ntibanabishobora umuhamagaro n'Imana utanga ariko banyambuye urusengero ariko kwari kugira ngo ni inzira z'Imana zo kugira ngo mbe nisanzure mbashe kuvuga ubutumwa mbashe gukorera Imana noho nisanzuye ntanaziritswe n'inshingano z'idini mu yandi magambo ubu ndi pasiteri mu itorero rya Pentecote ADPR ariko nta rusengero nyoboye mu yandi magambo ni ukuvuga ngo ndi muri babandi bambuwe inshingano bata cyangwa bambuwe insengero bagomba kuyobora ariko ikirenze kuri ibyo umuhamagaro wo kuba pasiteri nabo barabize baranabyemera ko ngufite kandi n'ubundi wo nzawukomeza ni nayo mpamvu nkomeje kuvugira Imana nkomeje kuvugira Imana Imana nayo ikomeje gushaka kunkoresha kumpa akazi kenshi ko gukora namaze gushinga izo groupe zirimo zirakora ndetse n'abantu turacyabakira nawe uje twakwakira ariko nyuma yaho muri iyi minsi twateguye amasengesho y'iminsi 70 ngira ngo abakurikiye kuri radio umucyo twarayapanze mu mpera z'uko gatandatu nibwo twayapanze kuko ndumva twayatangiye ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu
amasengesho iminsi 70 twa namasengesho Imana yari yantegetse nuvwe Imana yaransanze insaba ko dutegura amasengesho iminsi 70 tugasengera igihugu tugasengera n'itorero nibyo bya mbere by'ingenzi twa tugiye gusengera noneho nararitse abantu benshi kuko nabitambukije kuri radio Imana ibaho umugisha babashe kwitabira ko ka mvuge nk'abarundi cyangwa bitabira umuhamagaro wo gusengera igihugu no gusengera itorero amasengesho iminsi 70 twara yakoze tureyasenga twagejeje ku itariki enye z'ukwezi kwa 9 nibwo twarangije amasengesho y'iminsi 70 tukiyarangiza twasibye kabiri nyuma y'iminsi nk'ibiri Imana yongeye kunsanga muri bwa buryo insanga mu buryo bw'iyerekwa bw'umusaraba waka nk'umuriro bwa bakurikiye ubutumwa bwa mbere cyangwa bwa mbere barabizi abatarabikurikiye baze gushaka uburyo babireba bareba uburyo Imana ikunda kunsanga n'ubundi Imana yaransanze nabonye yerekwa n'ubundi ry'umusaraba wa wunducanye nk'izuba uramanuka uhagarara imbere yanjye havugira mijwi iryo jwi turaganira n'ubundi ejo bundi kuwa gatanu ushize kuwa gatanu ejo bundi no kuvuga ngo hari ku itariki ndumva niyi 9 yes ku itariki 9 nijoro nibwo uwo musaraba wongeye kugaruka hanyuma nganira nijwi n'ubundi rivugiramo nkuko nari nsanzwe nganira naryo byukuri twagiranye ikiganiro kirambuye ariko dore intego nyamukuri Imana yambwiye ngo mu Rwanda harabunzi ariko babuze umwunzi igihugu gifite abunzi ariko igihugu nta mwunzi gifite irambwiye ngo nimpaguruke nje kuba umwunzi mfatanye nabiyemeje kuba abunzi ni ukuvuga ngo buri muntu wese ubishaka agiye kwiyemeza kuba umwunzi ahwari icyo ni ikintu Imana yambwiye hanyuma dukorere hamwe igihugu kibone umwunzi kuko nta mwunzi gifite ibyo Imana yabimbwiye byukuri ntabwo iyo vision nari nyifite muri uko gushinga amagrupe muri uko kwegeranya abantu ntabwo byansabaga none urumva ko n'inshingano mwitoro umunsi ku munsi zari zahagaze naye nagiye naye napanze kujya kwiga nabirangije byose ndetse nari nibo mbona ishuri muri Amerika mfite n'abaterankunga bagiye kumfasha kujyayo kwitangira kwiga naye ndimo nshaka uburyo bwiza bwo kujyayo ariko Imana irambwiye ngo ningaruke mu gihugu wende ubwo nzagenda mbisobanura neza ku buryo burambuye ningaruke mu gihugu hanyuma ntangize icyo gikorwa cy'ubwunzi kunga abanyarwanda byukuri Imana yarabimbwiye inanyereka ikibazo gihari kandi ku buryo bugaragara inyereka ikibazo gihari hanze ahangaha kandi koko nange ndakibona icyo nkundira Imana nuko ibyivuga ni ibintu biba bihari kandi biba binagaragara byukuri hanze ahangaha hari umwuka wo kudahuza hari umwuka w'amacakubiri hari umwuka w'inzangano ahantu hose umwuka urahari niyo mpamvu igihugu gikeneye umwunzi uko niko Imana yambwiye kandi irabingaragariza kandi namwe mubirebe mu byitegeze murabibona muraza kureba ukuntu mungo mu miryango imiryango irimo gusambuka irimo gushwanyuka rwose pe abagabo n'abagore barimo barashwana n'abana barashwana divorce zirazamuka kugeza ubwo zigiye kurenza ubwinshi mariage ni ukuvuga ngo ingo zisenyuka zigiye kuba nyinshi kurenza izubakika mariage ahubwo ntizikibaho ahubwo hasigaye ho divorce nyinshi kurenza mariage icyo ni ikibazo gikomeye bivuga ngo Imana ikeneye umwunzi ese wakwemera kuba umwunzi aho ngaho ni wowe uri buze guhitamo no gufata icyemezo ni ukuvuga ngo abantu bakeneye abunzi basa n'abariho cyangwa se abunzi basanzwe bakora umurimo bagaragara ko bakora nk'abacamanza baracimanza wa mugani basigane bitangu ni ukuregera abunzi ntabwo ari ukujya kwiyunga mu bunzi ahubwo ni ukuregera mu bunzi kuko abunzi baca imanza bagatanga n'ibihano bagashyiraho n'amande bikambese bigaragara ko rwabaye nk'urukiko rw'akagari rw'umurenge ariko igikenewe n'abunzi bo mu buryo bw'umwuka abunzi baba Kristo abunzi basenga abunzi basoma ijambo ry'Imana abo ni Imana yansabye gutangiza irambwira ngo genda ube umwunzi mu gihugu nange ndi umwe muri bo nawe wakomera kumwe muri twebwe uburyo bwo kunga nta bundi Imana yansabye bwo gukora hazajya hakorwa ibintu bitatu kandi bikeneye gukorwa koko icya mbere gikenewe ni kihe icya mbere nuko abantu bakugejeje ikibazo bari bose igikorwa ukora cya mbere nuko basenga gusenga uwo wiyemeje kuba umwunzi agomba kubikora mu buryo butatu ukora ibintu bitatu icya mbere ni ugusengera abagiranye ikibazo icya kabiri ni ukuganiriza abagiranye ikibazo no kubagira inama icya gatatu ni ukubahuza
ariko byose bikisunga gusenga no gusoma ijambo ry'Imana akabahuza ashingiye ku ijambo ry'Imana kuko sinzi niba ubunzi abunzi bakora ubu ngubu bashingira ku ijambo ry'Imana bashobora kuba batishingira ku mategeko ya leta yabashyiriyeho bashobora kuba bagenda ku mabwiriza bahabwa ariko noneho Imana irashaka abunzi bashingiye ku ijambo ry'Imana nimwitegereza neza ngaha murasanga umwuka wo guhangana ugenda urushaho kuzamuka kubw'iyo mpamvu Imana yansabye ko hagombye kubaho abunzi bashingiye ku ijambo ry'Imana wadusaba wenda nawe kuba umwunzi niba wumva ukunda amahoro reka mbereke ijambo rituyobora Imana yaduhaye byukuri ni ijambo ryo muri Bibiliya kandi rirasobanutse ubundi byagombye kuba ari iby'abakristo bose kuko doruko Bibiliya ivuga nusoma muri Matayo ibice byaho bitanu umurongo wa 9 reka tuhasome tubanze dusome Matayo ibice bitanu umurongo wa 9 iyi ni mirongo isanzwe iri muri Bibiliya ariko icyo nkundira Imana dore ko numunda ari ijambo ryayo iyi maze kukubwira ihite gufasha no kubona no cyangwa ikakwereka imirongo yaho byanditse bivuga ngo aka kanya nta butumwa bushyashya buza ahubwo Imana itwibutse ubwo yatanze nta n'igishyashya kibaho munsi y'ijuru ahubwo Imana itwibutse icyo yavuze kuko nta n'ibishyashya birebire ivuga nkaha ngaha umurongo tujye gusoma Matayo 5 umurongo wa 9 tuhasome wumve uraza gusanga nawe ubwawe warusanzwe wasoma ariko wenda utahaga gaciro handitse ngo iki umurongo wa 9 haranditse ngo hahirwa abakiranura kuko ari bo bazitwa abana b'Imana byukuri njya numva abantu bakoresha imvugo ngo turi abana b'Imana n'abana b'Imana ariko Imana igaragaza umwana wayo wari we umwana w'Imana agomba kuba asa n'Imana nk'uko umwana wese asa na se aka kanya tuvuga Imana yacu ni nyamahoro Imana yacu ikunda amahoro nicyo gituma ivuga ngo hahirwa abakiranura kuko bazitwa abana b'Imana iyo uhagaze mu ruhande rwo gukiranura abafitanye ibibazo iyo uhagaze mu kanya rwo kunga abafitanye amakimbirane ububaye rwose umwana w'Imana Je rero yarampagurukije n'ikimenyimenye kimara kumpiryo yerekwa ku mazina yange yongeye izina rishyashya enyita Peacemaker no kuvuga ngo bakakanya muzajya muvuga Pastor Minani Frodo wari Peacemaker no kuvuga ngo nange yangize umunyamahoro ugamije kuzana amahoro bivuga ngo rero urwo ni urugamba dutangiye kandi rukomeye cyane urugamba rwo gukiranura rusaba imbaraga kuko iteka n'abafatanye hari giye baba bafite imbaraga kubatandukanya bigasaba izindi imbaraga urugamba rwo gukiranura rusaba kwihangana ariko urugamba rwo gukiranura rusaba urukundo gukunda abo ugiye gukiranura bose kandi urugamba rwo gukiranura rusaba kutabogama na gato bivuga ngo iki turasabwa kutagiraho tubogamira nawe ubwa urasabwa kutagiraho ubogamira ahubwo ugakiranura abavandimwe abanyarwanda bajya bakunda kuvuga ngo ukiranura abavandimwe arararama impamvu ararama ni iki se kurarama nta kindi kureba hejuru no kugira ngo ataza kugaragaza ko yarebye uruhande rumwe kuko iyo giye gukirana abantu bagiranye ikibazo iyo witegereje umwe aravuga ngo doruko ndeba ngo kandi buya ngo agiye kundenganya wareba undi akavuga ngo mbese cyangwa ukabona kwiciye akajisho kuko umurebye aho ngaho niyo mpamvu ukemura ushaka kunga abavandimwe ararama kurarama ni ukuvuga ngo nta numwe ahangaho amaso nta numwe abogamiraho kurarama ni ukutagira ubogamiraho umuntu wiyemeza rero kuba umwunzi uraza kubidusaba uraca mu gikari ndatanga nomero zanje biroroshye cyane wanyandikira kuri WhatsApp cyangwa ukananyandikira kuri message isanzwe telefone 0788633447 iyo nomero ushobora kunyandikira message isanzwe ukansaba ko ushaka kuba umwunzi cyangwa se mo kimwe ukanyandikira kuri WhatsApp niyo nomero kuri WhatsApp hanyuma tukazakugira inama tukaguhugura tukakwereka inzira nziza yo kubikoramo mu buryo bw'Imana nuvuga ngo tugiye kunga abantu mu buryo bw'Imana kandi ugiye kunga abantu mu buryo bw'Imana ntabwo afata igice kimwe ngo ikindi gice kihorere nta nubwo tuzunga bamwe ngo abandi tubareke nta nibitatureba mu gihugu nta gice na kimwe kitatureba mu gihugu nuko uvuga ngo iki mu muryango niba bashwanye bakeneye umwunzi mu baturanye niba bashwanye bakeneye umwunzi mu nzego runaka niba bashwanye bakeneye umwunzi umwunzi kandi wo mu buryo bw'Imana niba wiyemeje kuba umwunzi
uzafatanya natwe kandi nanjye niyemeje mu buryo bwose butandukanye nababwiye ngo umwuka wo guhangana urimo uragenda urushaho kuzamuka umwuka w'amahane no kutoroherana uragenda urushaho kuzamuka abantu benshi koroherana birombereranira kugeza naho n'abayobozi n'abayoborwa basigaye bahangana ngira ngo mumaze iminsi mubyumva mu binyamakuru bitandukanye ntabwo naje kwamamaza ibinyamakuru cyangwa ibyo bivuga ariko mwese mwagombye ko mukurikirana amakuru ujya kumva kumva ngo ahangaha ngo mutara ngo daso yakubiswe executive yakubiswe ejo bwo numvise ngo no mu Bugesera ngo namaye bamukubise ukibaza umwuka wo guhangana urimo kugenda uzamuka bigaragaza yuko igihugu gikeneye abunzi abunzi basishingiye ku ijambo ry'Imana abunzi ba baharanira amahoro bakayakurikira mpaka bayabonye kandi basenga basoma ijambo ry'Imana niba nawe umva ushaka umunzi uraduhamagara kobera ko tugomba gukora bifite gahunda dukomba gukora bifite organization tugomba kumenya no kuganira tugomba kugira inama kandi kindi tugomba kubikora mu buryo butagira numwe buhita buhutaza navuze ngo nta rwego na rumwe rugomba guhagarara utagirwa inama nta rwego na rumwe rudashobora kungwa cyane cyane ko umuntu wese ashobora kuba yicaye yakwiyumvira kumva yarabuze umwunzi mwitororo nakabashobora gushwana tujye twumva intambara zo matorero ndetse rimwe nibwo gasanga n'abapasiteri bashaka kwicara n'abatavugana rumwe abantu basengiye ku murimo gasanga ntibavuga rumwe ugasanga ntibacano waka mbese muri macyari mu makimbirane abo bose bakeneye umwunzi ese urifuza kubona ubugingo ukeneye kubabarira ukeneye kubabarirwa ukeneye umwunzi turagira ngo rero dusabe nomero twazitanze ndetse tuzakomeza kuzitanga ntabwo turimo gutanga nomero gusa ngo baduhamagara ko bababunze ahubwo namwe abafite ibibazo mukeneye kuduhamagara kugira ngo tubunge kubera iki tuzabikora mu buryo bwiza cyane bwize nkuko nabivuze kuko ari uburyo bubanzirizwa no gusenga kandi bukaba uburyo bushingiye ku ijambo ry'Imana ubwo ni uburyo bushingiye ku ijambo ry'Imana ni uburyo bw'umwuka kandi butanga amahoro nyamahoro amahoro ya Kristo iyo tuvuze amahoro ya Kristo abantu bajya biteranya amahoro ndabizi cyane ni ikintu gikomeye cyane abantu bakunda kugira ugasanga abantu bamwe baravuga ngo ni amahoro ariko bakiteranya amahoro n'umutekano ni ukuvuga ngo iyo igihugu gifite umutekano ibyo ni bimwe ariko gishobora kugira umutekano ariko ntikigira amahoro kuko mu rugo imbere nta mahoro ahari ariko uko biri kose amahoro ya Kristo yo ni amahoro aca mu mpande zose kunga rero turagamije kunga ibice byose kuva kuworoheje kugera kukomeye kuko twifuza no kunga abanyapolitike no ku rwego rwo hejuru ibyo nta n'umwe tutazunga umuntu wari wese wifuza ubwunzi yaduhamagara kandi natwe tuzakora ikintu gikomeye cyane cyo kubanza kubasengera ikindi tuzakora ni ukugerageza kubaganiriza no kubahuza nuva ngo nta rwego na rumwe tuzasiga rwaba urwego rw'abayobozi n'abayoborwa rwaba urwego rw'abakristo rwaba urwego rw'abaturage basanzwe abagiranye ikibazo icyo ari cyo cyose rwaba urwego rw'abanyapolitiki ntabwo byumvikana impamvu abantu bashobora kutavuga rumwe bose kandi ari abanyarwanda kandi bagomba kuba baharanira amahoro icyo ni ikindi kibazo ariko nyuma yo kubasengera no kubagira inama turizera ko byose bizashoboka kandi Imana itumye ibizi neza ko ibyitumye bizashoboka kuko yo ishyiramo n'imbaraga zayo kandi birashoboka cyane rwose iyo turebye neza ahangaha muri Petero wa mbere ya ni kigaragaza yuko wenda mbere ko dusoma muri Petero ka dubanze dusome mu Baheburayo kugira ngo mubashe kubona yuko buri mu Kristo wese asabwa kuba umunyamahoro buri mu Kristo wese asabwa kuba umunyamahoro mbere y'ibyo byose nicyo cyambere kiba gikenewe cyane kuko ntabwo ushobora gutanga amahoro ntabwo ushobora kuzanira abandi amahoro nawe ubwawe utayafite nawe ubwawe udatanga amahoro ikigaragara cyo nuko buri mu Kristo wese asabwa ahamagarirwa kubanza kuba umunyamahoro yamaramo guhamagarirwa kuba umunyamahoro agakwiza amahoro mu bantu reka dusome ahangaha mu rwandiko rw'Abaheburayo ni ibice byaho 14 12 umurongo wa 14 ibice 12 umurongo wa 14 haranditse ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa kuko utejejwe atazareba umwami Imana mugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro mbere yuko uba umwunzi w'abandi ugomba kubanza kubana amahoro nabo mu bana ahangaha ndimo ndabisobanura nshaka kuvuga ko cyane cyane kubazadusaba kuba abunzi ntabwo ushobora kuba umwunzi no mu rugo we byarakunaniye bishatse kuvuga ngo mbere yuko bajya kunga abandi urabanza wiyunge nabi wawe urabanza nawe ubana amahoro n'abantu abari bo bose
hanyuma amahoro guturukamo abashe kugera no mu bavandimwe. Biragoye kubona wasaba kumumwunzi w'abantu kandi we n'umugore wawe kwiyunga byarabananiye. Aho ngaho nkawe nturuhuduhamagara ntunadusabe ko waba umwunzi, kuko na ukeneye na ubwo abunzi. Ntabwo waba umwunzi ukeneye abunzi. Ntabwo ushobora kuba uri umunyentambara aho uri mu gacurimo muri karitsiye urimo, ntabwo ushobora kuba umunyentambara ku itorero urimo, ari wowe ukunda kuzana ibice ngo nurangize utwandikire uduhamagare ngo nanjye nimunshyire mu bunzi. Ashwi, ukeneye kubanza kubana n'abantu amahoro no kwezwa. Hanyuma iyo ntambwe ya mbere wayitera, amahoro ya Kristo ari muri wowe akabasha kugera no ku bandi. Ni ukuvuga ngo turashaka abantu baba umusemburo w'amahoro uhereye mu mudugudu, kandi umudugudu tuvuga ntabwo ari uwitora, ahubwo turavuga umudugudu wa leta. Niyo mpamvu nudutelefona ukatwandikira wifuza nawe kuba umwunzi, uratubwira neza aho uherereye, na karere, n'umurenge, na kagari, n'umudugudu. Tujye tuvuga ngo mu mudugudu runaka tuhafite umwunzi, umwunzi wunga abantu asenga asoma ijambo ry'Imana. Bakubwiye ikibazo, umuntu uzadutelefona tubwire ati nagiranye ikibazo n'umugore wanjye, nagiranye ikibazo n'umuturanyi wanjye, nagiranye ikibazo n'umuyobozi, mwandangiye umwunzi, tuzahera kuri wowe utuye muri ako gace. Agusanga kubwira ikibazo, ufate igihe cyo kugisengera, umugire inama, umuhuze nawe bafitanye ikibazo. Iyo ni ukuvuga ngo iyo niyo misiyo nshyashya Imana iduhaye. Birakwiye rero ko abantu bose b'amahoro, kandi abakristo bose zagombye kuba ari inshingano zabo. Niyo mpamvu abakristo bose bagombye gufasha uwo munzu uzaba yabonetse, cyangwa se nabo bakababunze. Si itegeko ko umunzu aba umwe mu mudugudu, nimudutelefona muri batanu muri icumi bizaba ari byiza cyane, muzishyira hamwe mukora ikipe y'abunzi, kandi mwunge mu buryo bwa Gikristo, mwunge abantu ku buryo amahoro aboneka, hatarimo ibihano, hatarimo amande, hatarimo iki, ahubwo mwunge abantu ku buryo bongera bagasubira kubana mu mahoro. Bivuga ngo rero umukristo wese agombye kudufasha, kuko nicyo Petero yanditse muri Bibiliya, muri hano muri Petero wa mbere. Iyo usomye ibice byaho bitatu duhere ku murongo wa cumi, ni ikikwereka ko buri mukristo wese yagombye kuba ari umunyamahoro, kandi yagombye guharanira amahoro, cyane cyane ko abakiranura bazitwa abana b'Imana, abafite intego yo gukiranura abandi bazitwa abana b'Imana. Abana b'Imana bose bagombye kuba bunze, abana b'Imana bose bagombye gukiranura, tutavuze ku idini urimo. Nubwo navuze ko ndi pasiteri muri Pentecote ADPR, ntabwo mpamagara aba Pentecote kuba babunze gusa, ahubwo genda hamagara abana b'Imana bose. Uri umugaturika ariko se urumva uri umwana w'Imana koko? Haranira amahoro aho uri. Uri mu itorero runaka iryo ryose, urumva wiyemera ushaka kuba umwana w'Imana byuzuye? Haranira amahoro aho uri, iyemeze kuba umwunzi. Dore uko Petero yabyanditse hano mu bice bitatu umurongo wa cumi. Haranditse ngo kuko handitse ngo ushaka gukunda ubugingo no kubona iminsi myiza, abuze ururimi rwe rutavuga ikibi n'iminwa ye itavuga iby'uburiganya, kandi azibukire ibibi akora ibyiza, ashaka amahoro ayakurikire kugeza yashyikiriye. Mwumvise interuro ndangirijeho, ashaka amahoro ayakurikire kugeza yashyikiriye. Amahoro ashaka ntabwo araye bwite, kuko amahoro ye bwite ubundi n'Imana iyamuha iyo ari umunyamahoro aba afite amahoro. Ahubwo gushaka amahoro ni ukunga abafitanye ibibazo. Abaturanyi barimo bararwana, wenda banapfuye metero imwe y'ubutaka, nyamara barimo baramarana hafi gutemana, uracecetse kandi ngo uri umunyamahoro. Nta mukristo byagombye kumera gutyo. Urasabwa gushaka amahoro ndetse ukayakurikira mpaka uyashyikiriye. Ni ibintu bizagutwara umwanya munini, ni ibintu bizagutwara igihe cyawe, ndetse bizagutwara n'izindi mbaraga, bishobora no kuzagutwara amafaranga. Ariko niba uri umwana w'Imana, ugomba guharanira amahoro ukayakurikira mpaka uyashyikiriye, bishobora no kugushyira mu bibazo. Iteka abakiranura, iyo ugiye gukiranura abanyembaraga wowe witeguye ko bashobora no kugukubita, ibyo ugomba kuba ubyiteguye. Iteka iyo ugiye guhagarara hagati y'abarwana, ube witeguye ko ushobora no kugukubita, kuko hari igihe umwe akubita na wa wundi agahusha agakubita wowe. Ubwo nyine ugomba kuba ubyiteguye, kandi ugomba kuba uri umunyamahoro. Nshatse kuvuga ngo iki? Iyo yemeje gukiranura abantu, byanze bikunze hari abarakara, cyane cyane nk'umunyembaraga wumvaga yamukubise yamushoboye kandi amukandagiye ku ijosi, aba yifuza ko nta umukura hejuru, nta muntu wagombye kumubuza gukora icyo yumva ashaka agambiriye cy'umutima we wenda mubi. Icyo ngicyo nicyo kizatuma wiyemeje kujya mu ntambara. Ni ukuvuga ngo nuramuka ugiye gukiranura abarwana, ugomba kuba witeguye ibizakurikiraho, ko bishobora kuba atari na byiza.
ashobora kuzakubishobora kuzakubangamira, ushobora gukubitwa, ushobora no guhomba ibyawe, ariko ugomba kumenya gukiranura. Nta na rimwe dushobora kuzagumya kurebera abantu babuza amahoro. Niyo mpamvu umwuka w'Imana, Imana ubwayo yashatse yuko twinjira mu murongo w'abakiranura. Iyo rero ni misiyo nshyashya. Ni misiyo nshyashya, nababwiye ko ari ubutumwa nahawe muri bwa buryo bwishushe musaraba, nayo babwiye ntangira, ni ubutumwa nahawe ejo bundi ku itariki 9. Bivuga ngo iki? Bivuga ngo rero umuntu w'Imana, haguruka dufatanye umurimo, kandi nta bwoba, turi kumwe na Kristo wanesheje, turunga uburyo bwose. Navuze ngo nukunga kugeza ku rwego urwo ari rwo rwose, rwaba rw'umuturage no kugeza ku rw'ubuyobozi. Tuzunga abahohoterwa n'ababahohotera, tuzunga abarengana n'ababarenganya, tuzakora ibishoboka byose tubunge, tutagize ubwoba, nta numwe dutinye. Urenganya umuntu tuzagana rero tumubwiye tuti gabanya kurenganya, ariko na none ushaka kwihorera rero tumubwire ngo reka kwihorera, ahubwo mubishyire mu biganiro muganire. Nibwo buryo dushaka gukoramo, kandi mbabwiza ukuri, Imana iri muhande rwacu, izabana natwe, kuko ni nyamahoro, ikunda amahoro, irashaka amahoro arambye mu gihugu cyacu. Ndimo ndagana ku musozo, wenda uzagira ibibazo tuzabira muri komenti, birumvikana tuzagusubiza, na nimero twazitanze twanazisubiramo, ndabizi n'uyu mwene data waje gufata ikiganiro arazifite, ashobora kuzishyira hejuru habanza. Ukeneye ubusobanuro, ukeneye inyunganizi, wampamagara nagusobanurira, nkakubwira neza uburyo bwo kubikora, kuko dukeneye abakeneye kunga bazaduhamagara, ariko n'abakeneye kunga bazaduhamagara, abakeneye kunga bazaduhamagara, n'abakeneye kungwa baduhamagare, kandi bose tuzabakira, kandi nta cyicu na kimwe dusize, cyane cyane ko navuze ko kugera ku rwego rwo hejuru n'ubwo rwa burwego rwa politike, aho mwama azadutuma hose tuzahajya, abazakenera kwiyunga no kubana amahoro bazadukenera bose tuzabafasha, tubasengere, tubahugure dukurikije ijambo ry'Imana, ndetse tubahuze tubaganirize. Yesu abaho umugisha. Rero nganye ku musozo w'iki kiganiro, Imana ibaho umugisha. Turimo turagana ku musozo w'iki kiganiro, tugusaba, tukurarikira kutwisungaho nibura umunyamahoro. Twavuze ngo abana b'Imana ntabwo twebwe turobanura amadini, haba ari groupe ya WhatsApp, za groupe za WhatsApp dufite zimaze kuba na nyinshi, kuko kugeza ubutuvugane zimaze kuba groupe 13, kandi ziracyakomeza kuvuka, zigamije gusigasira ubumuntu, zitwa ubumuntu buhesha ubugingo. Nawe nubona na mwene so akuraritse akakwemvita, cyangwa nawe wanadusaba, ntuzabitinde, uzahita umenya iyo grupe ikishatse kuvuga. Turacyararika abantu, kuko turifuza ko abantu bose ubumuntu bagarukamo biciye mu biganiro byacu bya buri munsi. Dukora ku buryo tuzajya dutambutsa ikiganiro buri munsi, tugana nabo buri munsi, cyatuma bagarukwamo n'umutima wa kimuntu. Ubumuntu nk'uko tubisobanura buri munsi, ni ubuntu, impuhwe, imbabazi n'urukundo. Ushobora kuduhamagara ushaka kuba umwunzi kuri iyi misiyo nshyashya Imana iduhaye, wo kunga abantu kugira ngo abantu babane mu mahoro. Iyo ngiyo n'ubundi uzaduhamagara tugufashe, tukwereke uburyo bwiza bwo kubikora, tugusengere, ndetse tunakumenye, kuko birakwiye ko tukumenya. Tuzakora mu buryo bwose bushoboka, kuko nubwo guhura butangiye gushoboka, ndabona icyorezo kirimo kigenda kigabanuka, bivuga ngo guhuza abantu bizagenda binashoboka, nabyo bizaba ngombwa ko dushobora no guhura tukanagana, tugakora n'amahugurwa ku bashaka kuba abunzi, bashingiye ku gusenga no gusoma ijambo ry'Imana, bunga abantu kubwo kubasengera no gusoma ijambo ry'Imana. Bivuga ngo iyo gahunda izakomeza, kandi rwose ntugire ubwoba, ntutinye, nta mwunzi ugira ubwoba. Iteka ndagira ngo ntanga akantu gato gashekeje, uzarebe iyo abantu barimo kurwana. Iyo abantu batangiye kurwana, abanyabwoba bose barirukanka bakihungira, niko bigenda. Abanyembaraga gusa nibo bajya guhagarara hagati y'abarwana. Sinzi uriwe, niwe wiyize. Niba uri umunyembaraga, icyo kiroroshye, uraduhamagara dufatanye gukiranura abafitanye ibibazo. Ariko kandi niba wumva nta mbaraga wizera umunyabwoba, birumvikana kuziruka nkugahunga. Ariko ngira ngo maze iminsi nanigisha kuri radio y'umucyo, icyo kiganiro nagitambukije, kandi nahaye nongere nkivuge, abanyabwoba n'abatizera igihembo cyabo ni munyenga yakumuriro. Ni ijambo rya Bibiliya, ntabwo ari ryanjye. Iteka abanyabwoba n'abatizera ntibashobora kubona ubugingo. Kugira ngo ugire kwizera, n'ugomba gushirika ubwoba. Kandi ikindi, gushirika ubwoba ni ikimenyetso cyerekana umuntu ufite kwizera, kuko Imana yacu ni nyembaraga. Ntabwo rero ushobora kujya gukiranura abahanganye
uramutse uri umunyabwoba. Ariko kuba umunyabwoba uri umukristo biragatsindwa, nta munyabwoba w'umukristo, kuko Kristo niwe mugaba w'ingabo wacu, niwe uduhagarariye, niwe mujyanama wacu, niwe ubana we buri munsi, niwe ubana natwe, niwe utuyobora buri munsi. Imana ibahe umugisha. Rero ndashoje, reka nsenge Imana, mbasengera Imana, hanyuma tuzasubira n'ubundi turacyari kumwe, haba hano kuri Vision TV, tuzakomeza kugera tujyana ibiganiro bitandukanye, haba no ku zindi TV zishoboka, kuko ubutumwe ntibwiharirwa na hamwe. Yewe nundi wayebona ndetse nawe nashaka abafite channel ikurikirwa n'abantu azampamagare, nawe nzamuganiriza. Dufite byinshi byo kuganira, dufite byinshi tuzaganira, twerekane n'uburyo bwiza tuzabikoramo ubwo buryo bwo kunga abantu. Imana ibahe umugisha. Reka tubasengere Imana. Uwiteka Mana nkuru, Mana y'ubuntu, Mana y'urukundo, kandi Mana y'imbabazi nyinshi, mu izina rya Yesu Kristo, izina rifite ubutwari n'ubushobozi, amina. Ndagushimiye nyakubahwa ko wemeye ko ubutumwa busohoka bukagera hanze. Bwaratangiye ku cyumweru kuri Radio Umucyo, burakomeje kuri Vision TV, n'ahandi buzagenda bukomeza. Ariko birakwiye ko abantu benshi babumenya, kandi benshi bakitabira kuba bunzi, kandi benshi bakitabira guharanira amahoro. Reka umwuka wawe, wa wundi wabaye muri Kristo Yesu, wa wundi waduhaye Yesu amaze gusubira mu ijuru wadusigiye, wa wundi ubana nanjye, wa wundi watumye tubasha guhabwa ubutumwa, agere no muri buri wese uzakira ubu butumwa, yumve, afashe intego yo guharanira amahoro. Urakoze kubikoze nk'Imana. Ni mu izina rya Kristo, umwana n'umwami wacu, amen.